Video ndaza kukubwira uburyo ushobora kuba wareba ino filime, ukayireba ukayirangiza yose. Icyo ngusaba ni ukubana nanjye. Ese waba warigeze wibaza impamvu bamwe bavuga ko Old Guard 2 yabanjirije igihe, abandi bakayita filime yarangiriye mu nzira? Noneho ugira icyicaro, kuko tugiye kukwereka impamvu iyi filimi itarangiye neza, nuko abakinnyi bayo beza bayikinnye nk'aho ari iherezo ry'isi. Ubu ni bwo busobanuro bushya bwa Old Guard 2 bureba abayikunze bose gusa. Ubusanzwe muri comics, Andy n'uwo bakundanye bombi bari abana bahuje ibitsina, ariko muri filimi ibintu barabitobaguye cyane, ahubwo berekanwa nk'inshuti zimaze igihe kirekire. Ya mvugo y'amagambo adasobanutse neza bakundaga gukoresha ngo batagira uwo babangamira, yose ntibongera no kuyavuga, kandi byarangiye nta gusomana, nta gushyigikirana bihambaye, ahubwo gusa bagahuza imisaya nk'abavandimwe. Birasetsa cyane kuba ibyabaye nk'umusozo w'igitangaje cy'ukwezi cya Pride. Charlize Theron, uyu mugore yakinnye nkaho ari muri filimi iri guhatanira Oscar, ariko babarira sinabura kuvuga ko senari yamusize yifashe ku mutwe. Ubu se gukoresha Chiwetel Ejiofor n'undi mukinnyi ukomeye nka Uma Thurman, hanyuma bakayerekana nkaho ari cameo gusa, nko guha umukino w'igikombe cy'isi umuntu ngo aze gukina iminota 5 gusa. Thurman yari afite moments zitangaje, aho yitwara nk'inzoka nyinshi kandi bigatuma umutima wawe uhaguruka, ariko igice yakinnye ni gito ku buryo wibaza niba atari kwishyura ideni gusa. Ubu se kuko barimo kudutegura The Old Guard 3, cyangwa ni wa muvumo wa za filime zaje nk'inkubi y'umuyaga ariko zitagira ibicu gusa? Iyi filimi isoza ibintu mu buryo bubabaje. Si inkuru nto zasigaye, ahubwo ni nkaho filimi yose yarangiriye hagati. Cliffhanger ya nyuma irumvikana nk'umutego w'amayobera. Nta gatangaza ka benshi bayigereranya na Divergent, aho igice cya nyuma cya filimi ya franchise kitigeze gisohoka habe na rimwe, bigatuma inkuru irangirira mu rujijo. None se abarebye igice cya kabiri bategereje ubusa? Ese hari icyizere cy'uko igice cya gatatu kizaza, cyangwa se iyi ni Old Guard ya nyuma tuzabona? Kuba hari inkuru zituzuye, abakinnyi bakomeye bakoreshwa nabi, ndetse n'imibanire yasigaye mu gicucu. Ibi byose bituma The Old Guard 2 iba nka ya filimi igufasha kurara neza, ariko ikagusiga uri wenyine mu gitondo. Wowe se waba warayirebye? Wakiriye gute iryo herezo? Ese uracyategereje igice cya gatatu? Ese uracyategereje igice cya gatatu, cyangwa wagurishije amaso burundu? Ntugapfushe ubusa aya masaha, kanda subscribe, usige comment, hanyuma utume dukomeza kukuzanira ibisobanuro birenze ibyo utarabona muri trailer. Wakoze kunkurikira. Niba iyi video igushimishije, kanda subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Nawe wakanze subscribe, uri umuntu w'agaciro kuri twe. Iyi channel yitwa Rukezo, ibajyeho. Jya mpamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista. Iyi filime uburyo wayireba. Google aho usanzwe usearchingira, usearchingemo oshakurusfilms.com. Iyi filimi n'izindi nyinshi uraza kuzisangaho, ube wayireba. Gusa icyiza iyo ugezeho, kubera ko aba ari filimi nyinshi, ukora search uhita uyibona.